Hariya ushaka ko muvugaho kandi ntabishakaho, kabyara we, mbabarira mucumbike. Sinshaka kuvuga byinshi. Hariya ku ari mu bakobwa, uretse ko atari mwiza, tumukuyemo. Nari ngiye kuvuga ngo ari mu bakobwa beza badafite ubwenge. So Alliah Cool si mwiza, noneho nta n'ubwenge agira. Ndumva Alliah Cool ntabwo nshaka kugira ikintu muvugaho, ndagusabye. Njyewe nabirangije. Ugomba kuvuga kuri Alliah Cool, nabirangije. Ndakwinginze yewe, Alliah Cool ntabwo nshaka kumuvugaho habe na gato rwose, ariko ndabizi neza ko mu kanya araguhamagara. Mu kanya arampamagara. Kandi noneho kizi guhamagara ngo gihamagaye ngo kigiye kunyiyama, uraza gusanga nariye.